Uwo Ngarama abwira umwami ati: "Ngewe ntakibasha." Umwami aramubwira ngo: "Ngaho genda, nuramuka ubikoze nzakugororera, nzagushimisha." Yego, ahangaha turahagusanze, waje kuhatemberera. Mu by'ukuri aha hantu hamariye iki abantu batuye ahangaha? Nyine cy'akamaro kahabafitiye ni uko nyine baza kuhatemberera, bakahakorera amakwe, bakahifotoreza. Ntabwo tuzi aho yaturutse, ariko ngewe ni ukubyumva abakuru babivuga. Abakuru nyine bakuze bankuriye, ngo yaraje ajya kuri uru rutare, arahahagarara, ararureba, arangije afata umwambi we arawufora, n'abagaragu bari bamukikije, ubwo urabyumva. Arangije ararasa, gitinda hariya muri Nyagihanga, hacika amazi, ubu abantu baranayavoma. Umwami we yaje kugera hate? Agera hano yavaga i Gatsibo aje gutembera ku rutare. Rero iyo ndebye runo rutare rwa Ngarama, mbona leta ibishyizemo imbaraga byagirira umumaro abantu bahaturiye muri segiteri ya tourism. Reka mbasuhuze mwebwe mudukurikira umunsi ku munsi, mwebwe mwishimira kuguma hano no kureba ibyo tubasangiza. Imana y'umugisha ibeze. Ahangaha turi mu ntara y'Iburasirazuba, akarere ka Gatsibo, umurenge wa Ngarama. Turi ku rutare rwa Ngarama. Kuri uru rutare hari amateka menshi ahabitse, by'umwihariko hari n'ibisigisigi by'umwami. Hari ahantu umwami yakandagiye, hari ikirenge cye, ahantu hari ibipfukamiro bye, ndetse n'ahantu hari amajanja y'imbwa ye. Aho ngaho naho umwami yapfukamye arasa. Kandi kuri uru rutare hari ibindi bisigisigi by'ingoma z'umwamikazi, ingoma z'intore, ndetse hakaba hari n'ahantu Ngarama yiciye igisiga cyari cyarazengereje umwami. Nabashije kuganira n'abaturage, batubwira ibyo bifuza kugira ngo uru rutare rubungukire, ndetse n'abatuye aha ngaha bagire imirimo bahakorera, bahabyaze umusaruro mu buryo bw'ubukerarugendo. Hope Veni. Sister, nyine uratangira utwibwira nk'umuntu utuye hano, w'umujene w'urubyiruko utuye hano, noneho unatubwire hano bimeze bite kuri uru rutare? Nitwa Tuyishimire Providence, nkaba nduye hano ngaho i Ngarama. Icyo nzi nyine ni uko nyine nzi yuko nyine hano ngaha hariho Ruganzu yapfukamye arasa hakurya iriya. Yego, ahangaha turahagusanze, waje kuhatemberera. Mu by'ukuri aha hantu hamariye iki abantu batuye ahangaha? Ikintu nyine cy'akamaro kahabafitiye ni uko nyine baza kuhatemberera, bakahakorera amakwe, bakahifotoreza. Yego, muba mubona kugira ngo iterambere ry'ahangaha rigerweho, nyine abantu benshi bahamenye, ko abantu bahazi ni bakeya, ariko mu by'ukuri hari amateka. Kugira ngo iterambere rigerweho ry'ahangaha hamere neza, mwumva ari ahantu mwishimiye gutemberera, muba mubona hakorwa iki, abayobozi bakora iki? Nyine hari icyo abayobozi bakora nyine, abantu bose bakahamenya, n'abantu baturutse hanze bakaza kuhatemberera. Njyewe mbona abantu benshi nyine bahamenye aribyo byarushaho kuba byiza. Nyine hano habaye ari nk'ahantu nyine umuntu yakubaka amahoteli, bayahubaka nyine, abantu bakajya bahasohokera, bakajya bahatemberera. Ni ukuvuga ngo Ngarama yasabye yuko bamubagira inka. Noneho bamubagiye inka, afata rwa ruhu rw'inka ararwiyorosa, aryama hano. Igisiga cyo n'ibindi ni kuko hari habaye inama y'ibyo bisiga. Igisiga gikuru bitaga Saruhara kibwira ibisiga byose, hari harimo ingurusu n'ibindi n'ubundi bwoko. Noneho icyo gisiga gikuru kikazajya kibwira ibindi bisiga ngo nikijye kurya uriya mwami wapfanye agahiri n'agahinda. Byose biranga. Noneho cyo kubera ko cyari umwami kiragenda. Ubwo cyaraje kigeze aho Ngarama yari aryamye yiyorosha uruhu, kikijya kurya kuri rwa ruhu, uwo Ngarama ahita agikubita agahiri. Kagikubise mu mutwe, agahiri kikubita hano. Ibi bintu byose by'umutuku. Byanze no kuvaho. Byanze no kuvaho, ntabwo bivaho. Ubwo urareba ko yagikubise agaheri nyine kagafata no hasi akagikomeretsa. Ubwo cyaje kuza bwa kabiri, arongera agikubita gahiri, ubundi birangira gipfuye. Umwami aramugororera rero. Cyaje kuza bwa kabiri. Uwo Ngarama arongera agikubita akandi gahiri, noneho Ngarama birangira yishe icyo gisiga. Umwami aramugororera, yamuhaye imisozi n'ubushyo bw'inka nyine nk'ibihembo by'abami batanga ku baturage Umwami yaje babo. kuza hano gute? Yaraje kureba Ngarama? Iwabo w'umwami ni hariya, ni i Gatsibo hariya. Ni ukuvuga ngo nta kuntu atari kuba atazi Ngarama. Ni nayo mpamvu bise iyi santire Ngarama. Ngarama yitiriwe uwo mugabo wishe icyo gisiga. Andi mateka ya hano ni ayahe arenze kuyo watubwiye, ayo wumva n'abandi? Ni ibisigisigi nenda by'umwami byagiye bihasigara, harimo icyo kirenge, hakabamo ahaterekwaga ingoma mu gihe babaga ibwami habaye nk'iminsi mikuru, ahantu haterekwaga ingoma n'ubu ngubu nubwo zitagihari, ariko urutare ufata ibuye ukagenda ugakubitaho n'ubundi bikavuga nka za ngoma, kandi aho baziterekaga niho hasigaye hari ingoma aho ngaho ku rutare. Ndumva ari byo bintu naba nzi. Uru rutare rwose bararuzitira, noneho n'abinjiyemo binjiragamo ku cyumweru ari umunsi wo gusurwa, barashyizeho na porotaye, ariko ibyo bikorwa ntabwo tukibibona. Icyo rero nasaba nka Minisiteri y'Umuco cyangwa se Minisiteri y'Iterambere ry'Igihugu nka RDB se cyangwa ababifite mu nshingano zabo, ni uko hano hantu bakomeza kuhubaka ibikorwa remezo nk'uko bari babitangiye, bahubaka amapisine hano hejuru, bahubaka amapisine, bahubaka amabingaro y'abantu bakwiyakiriramo. Icyo ngicyo Ubona nasaba. baramutse bahubatse bakagira ahantu nyaburanga ho gusurwa, ni iki cyabafasha nk'abantu muturiye hano hafi y'urutare rwa Ngarama cyangwa mutuye muri murenge wa Ngarama? Okay, natwe ikintu twakwishimira aha ngaha i Ngarama ni iterambere kuri buri wese, nicyo cya mbere. Nabo baba baje kuhasura bazajya basiga amadovize se cyangwa bakagira n'ibindi bintu bahasiga, aho kugira ngo hano hantu hakomeze habe gutyo hadasurwa kabisa. Natwe ni iterambere ryacu, kuko twebwe tuba dufite amateka ariko ntitubone abo twayabwira, ariko byaba byiza hagiye haza n'abantu baturutse hanze bazanye amadovize, tukanabasobanurira, natwe nibuze twarushaho kubona ari byiza pe. Rero iyo ndebye runo rutare rwa Ngarama, mbona leta ibishyizemo imbaraga byagirira umumaro abantu bahaturiye, muri segiteri ya tourism cyangwa se ubukerarugendo. Biramutse hazitiwe ku buryo n'umuntu uje akishyura, ayo mafaranga yakoreshwa mu guteza imbere kano gace. Abo bashyitsi baje banarara mu nyubako ziri aha, wa muturage akinjiza, barya mu maresitora, uteka akagira ikintu abona. Nkumva muri rusange byagirira umumaro abahaturiye. Murakoze.